yakoze iri ni rushanwa yitwa Davis Cup ni rushanwa igikombe cy'isi ya Davis Cup muri tennis ni nka Coupe du Monde ni ibihugu rero bikina bikaba bikina kugira ngo bizamurwe mu ntera iyi ni Africa Group 4 Zone nk'uko hari Europe Group 4 Zone nk'uko hari Asia Group 4 Zone hano rero ibihugu byo muri Afurika nibyo byaje gukinira hano ibihugu bibiri byatoranyijwe kwakira iri rushanwa u Rwanda na Cameroon kuko irushanwa ryose hamwe ry'abari muri Africa Group 4 Zone ni ibihugu 17 byikarifiye kugira ngo bigire competition hano rero dufite ibihugu 9 birimo Angola Botswana DRC na Congo Brazzaville birimo Sudan Tanzania na n'ibyo bihugu 9 nk'uko nari mbanye ibyo bihugu rero 9 byose ikindi turiho duhatanira ni ukugira ngo ikizatsinda aha ngaha kizamurwe mu rwego tuve muri group 4 tujye muri group 3 muri tennis ni uko bigenda ni ukwikarifiya kugira ngo uzamuke mu ntera tujya muri group ya gatatu tugakomeza tukitwara neza tukagira indi competition y'umwaka utaha turi muri iyo group tuzazamuka tujye muri group ya kabiri dufite abakinnyi b'abahanga ngira ngo nk'uko wari ubivuze itsinda ryacu turimo u Rwanda Tanzania Uganda na Sudan iryo tsinda rero kugeza ubu nta mukino turatakaza Uganda twarayitsinze ubu turimo turakina na Tanzania kandi urabona iyi match ya mbere twayitsinze ni iya kabiri birasa nk'aho bigiye kuba ari kimwe hanyuma tukaba dufite match ya nyuma ya double nyuma ya saa sita ariko ubu dutsinze iyi ngiyi biba birangiye ariko ku mategeko imikino yose igomba gukina ni ukuvuga ngo uko bigenda iyo mukinnye match imwe mukayitsinda bagakina iyindi hajyaho iya nyuma ikaba kamarampaka ariko iyo mwazitsinze za mbere ebyiri mwaba mwahise nukuvuga ngo tumeze neza icyizere cyo kugera muri finale turagifite no gutsinda Sudani nayo tuzakina nayo kuwa gatanu icyizere nacyo turagifite dufite abana b'abahanga.